Na Nadine. Nadine ni izina rikunze kwitwa abana b'abakobwa, cyane cyane mu bihugu bikoresha ururimi rw'Igifaransa. Rikaba ari izina rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikirusiya, aho rikomoka kuri Nadezhda, bikaba bisobanura icyizere mu rurimi rw'Ikirusiya. Nadine, mu bimuranga, ni umukobwa uzwiho gutoranya cyane, yaba mu guhitamo inshuti cyangwa se umukunzi. Aba ashaka amahoro n'umutuzo mbere ya byose, kandi akirinda cyane amakimbirane n'ikindi kintu cyose gishobora kumubabaza cyangwa se kumukomeretsa mu buryo bw'amarangamutima. Ni umukobwa ugira intego, aho aba yifuza yuko ibyo ashaka byose biboneka nta kintu na kimwe kivuyeho. Akunda ibintu bikozwe neza cyane, akaba yifuza ibintu byinshi, yaba mu kazi cyangwa se mu buzima bwe busanzwe. Gusa ariko nanone we akaba akunda gukora ibyo ashinzwe uko bikwiriye. Ni umukobwa ugira amarangamutima menshi kandi agakorwaho cyane, gusa akaba akunda kugumana ibyiyumviro bye n'amarangamutima ye. Ntabwo akunda kubigaragaza inyuma, yewe n'iyo ababaye cyane biragoye kuba wabimenya. Ni umukobwa ukurikira amarangamutima ye cyane, yaba mu byo akora ndetse no mu mibanire ye n'abantu. Agira ubushobozi bwo kumva abantu cyane cyane yishyira mu mwanya wabo, bikaba byatuma yavamo umuganga mwiza ujyanye n'iby'imitekerereze cyangwa se n'umuganga w'indwara z'abana. Kugerageza kumuburanya cyangwa se gushaka ko yahindura ibitekerezo bye ni ukwikoza ubusa, kuko yizera yuko imyanzuro aba yafashe ariyo ikwiriye, kuko aba yayitekerejeho cyane. Nadine ni umukobwa ucecetse kandi utuje, gusa ariko muri we ni umuntu uhora utera imbere, kandi akaba atekereza yuko ibintu byose uko byari bimeze ejo nibikomeza kumera gutya nanone bitari buze kuza kugenda neza. Ni umukobwa ufite impano yo gutega abantu amatwi, akaba kandi ari n'umukobwa uhorana ibiganza birambuye ku muntu wese akunda cyangwa se yizera. Nadine kandi ni wa muntu wifuza yuko ibintu bigenda neza, cyane cyane mu buryo bwe. Aba atekereza yuko umukunzi we bishobora kumucanga, yifuza kuzuza neza ibyo Nadine yifuza. Aba yifuza yuko inshuti ze ndetse n'abo mu muryango we bamuba hafi, dore ko aba yiteguye nawe kuba yabakorera buri kimwe. Akazi kajyanye n'ubujyanama, kuba umuganga w'imitekerereze cyangwa se w'abana, hamwe n'ibijyanye n'ubuvanganzo, iyo ni imwe mu mirimo Nadine yakora neza cyane.